Nyuma y'uko Miss Muheto asabiye gufunga igifungo cy'imyaka hafi irenga ibiri inuko fata ku mavuta w'ibye bikaba bikomeje kuba ibindi bindi aho ashobora gufungwa nibura imyaka irenga icumi mu nkundire twihuse twinjirane muri uru rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro hari Muheto ndetse n'abamwunganira mu mategeko bose hamwe uko ari batatu hamwe na fata ku mavuta n'abamwunganira mu mategeko mu rubanza karabutaka rw'ifungwa n'ifungura ry'agateganyo ku byaha bariko kuri uyu wa 31 rero kwakira umwaka w'2024 nibwo Miss Inshuti Muheto yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro nk'uko twari twarabibabwiye yari kuburana ku ifungwa n'ifungura ry'agateganyo ku byaha akurikiranweho n'ubushinjacyaha hamwe na mugenzi we fata ku mavuta bo bose bakaba ari ibyamamare mu Rwanda nawe wafashwe n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bose bakaba basomewe icyarimwe mu rukiko rumwe uyu mukobwa ariho aburana yunganiwe n'abanyamategeko bagera kuri batatu yawe yabwiye urukiko ko yemera ibyaha byose ari kuregwa uvanyemo icyo guhunga nyuma yo gukora impanuka twinjiye hagati mu rukiko ubushinjacyaha nyuma yo guhabwa umwanya nyuma y'uko uyu mukobwa yararangije kwiregura bwavuze ko uyu mukobwa ngo yanywereye mu kabari kitwa Atelier de Vie ibikageza mu masaha y'isaa sita z'ijoro nuko agafata imodoka ye yagataha abizi neza ko yasinze ibi byaje kumuviramo impanuka akagonga ipoto yo ku muhanda ndetse n'umukindo mu nyuma kaninjira mu nzu uyu muntu wari utuye hafi aho ubushinjacyaha bwavuze ko kubera ubumenyi buke bwo gutwara imodoka ndetse no kuba yari yanyweye ibisindisha byinshi ku rwego rwo hejuru ngo byatumye agonga ipoto y'amashanyarazi nk'uko nari mbikubwiye hejuru ndetse n'umukindo iyiyo ku mihanda ubushinjacyaha kandi bwanavuze ko nyuma yo kugonga ngo yaje guhunga abaturage akaba aribo bamuhururiza ariko nyuma ngaza kugaruka aje gutwara telefone ze agasanga na polisi zahageze mu nyuma akabanza no kuvuga ko ikinyabiziga kitari icye cyangwa atari we wari wagitwaye umukobwa rero mu rwego rwo kurushya abashinjacyaha cyangwa ubushinjacyaha yavuze ko ngo atigeze ahunga ko ahubwo ubwo yari amajije gukora impanuka ngo yabonye abaturage barimo bahurura ari benshi inuka ajya ku ruhande bitewe n'uwari we yawe yemezaga ko ngo na polisi ngo ubwo yazaga yari ari harayibona ubushinjacyaha mu kumusubiza ndetse no kumusabira mbene iki gifungo cyose bwavuze ko atari ubwa mbere ibyo bikorwa bikoze ko ahubwo no kuwa 23/2024 yari yagiriwe inama ndetse anasaba imbabazi arazihabwa ibwasabye kandi ku rukiko rwa muhamya ibyaha na gutekereza kabiri uko byose ari bitata kurikiranweho ubushinjacyaha bwavuze ko Divine Muheto yapimwe bikagaragara ko mu mubiri we harimo alukoru nyinshi yo ku kigero cya 4.0 ngo kandi nyamara umuntu abagomba kutarenza 0.8 mu kwiregura kwe uyu Miss Muheto yagize ati ndemera ko natwaye nasinze nkatwara nta n'uruhushya mfite ndetse no kugonga gusa sinemera guhunga yavuze ko nyuma yo kugonga ngo yagiye ku ruhande ngo kuko yari yabonye abantu benshi ibahuruye ngo ariko atigeze ahunga ngo kuko aho yari araho hafi yewe na polisi yaje ariho ayireba ibi byahise bituma yegera polisi ivuga ko uyu mukobwa yagarutse ku modoka aje gutwara telefone ze yari yibagiriwemo cyane ko yari yagiye ahunga atabitekerejeho kabiri umwe mu banyamategeko bari kunganira uyu Miss Muheto yavuze ko uyu mukobwa yemera ibyaha ndetse akaba anabisabira imbabazi yongeraho ko kuva ibazwa rye ryatangira atigeze arushya inzego z'ubutabera uyu mukobwa rero Miss Muheto Onchuti Divine wabayeho Miss y'u Rwanda wa 2022 yasesekaye kuri uru rukiko ari kumwe na fata ku mavuta mu modoka imwe ya polisi bazanye uyu Miss Inshuti Muheto ndakwibutsa ko yatawe muri yombi na polisi y'igihugu ishami ryo mu muhanda hagati ya tariki ya 18/2024 kwakira umwaka w'2024 nyuma yo gukorera impanuka mu karere ka Kicukiro avuye mu kabari mu masaha y'ijoro ryakabwibwe Miss Muheto yatawe muri yombi nyuma yo gukora impanuka rero narindi yo nkubwira atwaye yanyweye ibisindisha ndetse akanagerageza guhunga nubwo akomeje kugenda bihakana uyu fata ku mavuta we yatawe muri yombi kuwa 18 kwakira umwaka w'2024 n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu akaba akurikiranwe ibyaha birimo gukangisha gusebanya ndetse no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko ibyaha akekwaho uyu mugabo ufata ku mavuta birimo gukoresha ibiyobyabwenge gukangisha gusebanya ndetse no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa ibi bikeka ko yabikoze mu bihe bitandukanye hifashishijwe imbuga nkoranyambaga ze yarasanzwe akoresha ndetse n'izindi mu rwego rwo gushaka amarunyi icyakora ubwo bari mu iperereza ndavuga babishinzwe yabayeho kugenzura niba uyu mugabo nta biyobyabwenge yaba akoresha cyane ko imvugo ze ndetse n'ibikorwa bye bigenda bibigaragaza icyakora ibisubizo by'abahanga ndavuga abaganga
bigaragaza ko uyu mugabo akoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi ku kigero kiri hejuru cyane. Bivuga ko uyu mugabo nibura ngo ikiyobyabwenge cy'urumogi mu gitondo saa sita na nijoro, yewe n'ibihindi bihe bitandukanye. Tukiri aho ngaho rero, ibisubizo by'abahanga byahise bigaragaza ko uyu mugabo afite igipimo cya 298, mu gihe igipimo gisanzwe yari hagati ya 0 na 20 ku muntu usanzwe. Uyu mugabo rero we ikibazo cye cyabaye agaterera nzamba hano mu rukiko rwa Kicukiro, nyuma yuko uyu mugabo yakomeje kugenda anatahurwa ibindi bikorwa yagiye akora yewe binafite abamushinja. Uyu mugabo bivugwa ko ukuri iki cyaha cyonyine cyo gukoresha urumogi cyangwa ikiyobyabwenge cy'urumogi, yashobora gufungwa nibura igifungo cy'imyaka 15 n'icumi, yewe akanatanga n'ihazabu y'amafaranga atari make. Iki yakirokoka ibibindi akaba yabifungirwa igifungo kitari hejuru y'imyaka 7 ndetse n'amezi nk'uko byagiye bisomerwa muri urukiko. Tugarutse kuri Miss Muheto, w'umunyamategeko yagaragarije urukiko ku ipoto yagonzera igihari ndetse n'umukindo yagonze ugihari uko atigeze ahunga, bahamya ko kandi yaza kubuhunga yari kuba yarahunze nyuma yo kugonga, kuko ngo yari afite uburyo bwo kuba yatwara imodoka ngo agacaho ubunyomberi ntihagire n'umenya icyabaye. Ngayo nguko rero, ayo niyo makuru nakubwira ari hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Ahari hari kujya mbere ifungwa n'ifungura ry'agateganyo mu bijyanye no kuburanisha aba bantu babiri b'ibyamamare, aba Miss Muheto ndetse na Fata ku mavuta. Icyakora icyo nakubwira cyo ukuri aya masaha nuko ibya Muheto byo bisa nkaho byasoje. Icyakora Fata ku mavuta we akaba acyicaye muri uru rukiko aho ari guhatwa ibibazo nawe yiregura ingingo ku yindi. Nyuma yuko Miss Muheto asabiwe gufunga igifungo cy'imyaka hafi irenga 2, inuko Fata ku mavuta w'ibye bikaba bikomeje kuba ibindi bindi, aho ashobora gufungwa nibura imyaka irenga 10. Mu nkundire twihuse twinjirane muri uru rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, hari Muheto ndetse n'abamwunganira mu mategeko bose hamwe uko ari 3, hamwe na Fata ku mavuta n'abamwunganira mu mategeko mu rubanza karabutaka rw'ifungwa n'ifungura ry'agateganyo ku byaha bariko. Kuri uyu wa 31 rero kwakira umwaka w'2024 nibwo Miss Inshuti Muheto uyitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro nk'uko twari twarabibabwiye, yari kuburana ku ifungwa n'ifungura ry'agateganyo ku byaha akurikiranweho n'ubushinjacyaha, hamwe na mugenzi we Fata ku mavuta, bo bose bakaba ari ibyamamare mu Rwanda, nawe wafashwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIBU, bose bakaba basomewe icyarimwe mu rukiko rumwe. Uyu mukobwa ariho aburana yunganiwe n'abanyamategeko bagera kuri 3, yawe yabwiye urukiko ko yemera ibyaha byose ari kuregwa uvanyemo icyo guhunga nyuma yo gukora impanuka. Twinjiye hagati mu rukiko ubushinja cyane nyuma yo guhabwa umwanya, nyuma y'uko uyu mukobwa yararangije kwiregura, bwavuze ko uyu mukobwa ngo yanywereye mu kabari kitwa Atelier de Vie, ibikageza mu masaha y'isaa 6 z'ijoro, nuko agafata imodoka ye agataha abizi neza ko yasinze. Ibi byaje kumuviramo impanuka akagonga ipoto yo ku muhanda ndetse n'umukindo, mu nyuma kaninjira mu nzu uyu muntu wari utuye hafi aho. Ubushinjacyaha bwavuze ko kubera ubumenyi buke bwo gutwara imodoka ndetse no kuba yari yanyweye ibisindisha byinshi ku rwego rwo hejuru, ngo byatumye agonga ipoto y'amashanyarazi nk'uko narimbi kubwiye hejuru ndetse n'umukindo iyo ku mihanda. Ubushinjacyaha kandi bwanavuze ko nyuma yo kugonga ngo yaje guhunga abaturage akaba aribo bamuhururiza, ariko nyuma ngaza kugaruka aje gutwara telefone ze agasanga na polisi zahageze, mu nyuma akabanza no kuvuga ko ikinyabiziga kitari cye cyangwa atari we wari wagitwaye. Umukobwa rero mu rwego rwo kurushya abashinjacyaha cyangwa ubushinjacyaha, yavuze ko ngo atigeze ahunga, ko ahubwo ubwo yari amajije gukora impanuka ngo yabonye abaturage barimo bahurura ari benshi nuko ajya ku ruhande bitewe n'uwo ari we. Yawe yemezaga ko ngo na polisi ngo ubwo yazaga yari ari harayibona. Ubushinjacyaha mu kumusubiza ndetse no kumusabira mbene iki gifungo cyose, bwavuze ko atari ubwa mbere ibyo bikorwa bikoze, ko ahubwo no kuwa 23/2024 yari yagiriwe inama ndetse anasaba imbabazi arazihabwa. Bwasabye kandi ko urukiko rwamuhamya ibyaha nta gutekereza kabiri uko byose ari bitatu akurikiranweho. Ubushinjacyaha bwavuze ko Divine Muheto yapimwe bikagaragara ko mu mubiri we harimo alukoru nyinshi yo ku kigero cya 4.0 ngo kandi nyamara umuntu aba agomba kutarenza 0.18. Mu kwiregura kwe uyu Miss Muheto yagize ati: "Ndemera ko natwaye nasinze nkatwara nta n'uruhushya mfite ndetse no kugonga, gusa sinemera guhunga." Yavuze ko nyuma yo kugonga ngo yagiye
kuruhande ngo kuko yari yabonye abantu benshi ibahuruye ingarika atigeze ahunga ngo kuko aho yari araho hafi yewe na polisi yaje ari hayireba ibi byahise bituma yegera polisi ivuga ko uyu mukobwa yagarutse ku modoka aje gutwara telefone ze yari ibagiriwemo cyane ko yari yagiye ahunga atabitekerejeho kabiri umwe mu banyamategeko bari kunganira uyu minsi muheto yavuze ko uyu mukobwa yemera ibyaha ndetse akaba nabisabira imbabazi yongeraho ko kuva ibazwa rye ryatangira atigeza rushya inzego z'ubutabera uyu mukobwa rero Miss Muheto Onchuti Divine wabayeho Miss y'urwanda 2022 yasesekaye kuri uru rukiko ari kumwe na fata ku mavuta mu modoka imwe ya polisi bazanye uyu Miss Onchuti Muheto ndakwibutsa ko yatawe muri yombi na polisi y'igihugu ishami ryo mu muhanda hagati ya tariki ya 18/20 kwa kimwe mwaka w'2024 nyuma yo gukorera impanuka mu karere ka Kicukiro avuye mu kabari mu masaha y'ijoro ryakabwibwe Miss Muheto yatawe muri yombi nyuma yo gukora impanuka rero nari ndiyo nkubwira atwaye anywe ibisindisha ndetse akanagerageza guhunga nubwo akomeje kugenda bihakana uyu fata ku mavuta we yatawe muri yombi kuwa 18 kwa kimwe mwaka w'2024 n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu akabakurikiranwe ibyaha birimo gukangisha gusebanya ndetse no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko ibyaha cyekwa uyu mugabo ufata ku mavuta birimo gukoresha ibiyobyabwenge gukangisha gusebanya ndetse no kubuza amahwemo hifashishijwe mudasobwa ibi bikeka ko yabikoze mu bihe bitandukanye hifashishijwe imbuga nkoranyambaga ze yarasanzwe akoresha ndetse n'izindi mu rwego rwo gushaka amarunyi icyakora ubwo bari mu iperereza ndavuga babishinzwe yabayeho kugenzura niba uyu mugabo nta biyobyabwenge yabakoresha icyane ko imvugo ze ndetse n'ibikorwa bye bigenda bibigaragaza icyakora ibisubizo by'abahanga ndavuga abaganga bigaragaza ko uyu mugabo akoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi ku kigero kiri hejuru cyane bivuga ko uyu mugabo nibura nk' ikiyobyabwenge cy'urumogi mu gitondo saa sita na nijoro yewe n'ibindi bihe bitandukanye tukiri aho ngaho rero ibisubizo by'abahanga byahise bigaragaza ko uyu mugabo afite igipimo cya 298 mu gihe igipimo gisanzwe yari hagati ya 0/20 ku muntu usanzwe uyu mugabo rero we ikibazo cye cyabaye agaterera nzamba hano mu rukiko rwa Kicukiro nyuma y'uko uyu mugabo yakomeje kugenda anatahurwa ibindi bikorwa yagiye akora yewe binafite abamushinja uyu mugabo bivugwa ko ukuri iki cyaha cyonyine cyo gukoresha urumogi cyangwa ikiyobyabwenge cy'urumogi yashobora gufungwa nibura igifungo cy'imyaka 15 n'icumi yewe akanatanga n'ihazabu y'amafaranga atari make iki yakirokoka ibibindi akaba yabifungirwa igifungo kitari hejuru y'imyaka 7 ndetse n'amezi nk'uko byagiye bisomerwa muri uru rukiko tugarutse kuri Miss Muheto w'umunyamategeko yagaragarije uru rukiko ku ipoto yagonze igihari ndetse n'umukindo yagonze ugihari uko atigeze ahunga ibahamya ko kandi yaza kubuhunga yari kuba yarahunze nyuma yo kugonga kuko ngo yari afite uburyo bwo kuba yatwara imodoka ngagacaho ubunyomberi ntihagire n'umenya icyabaye ngayo nguko rero ayo niyo makuru nakubwira ari hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ahari hari kujya mbere ifungwa n'ifungura ry'agateganyo mu bijyanye no kuburanisha aba bantu babiri b'ibyamamare aba Miss Muheto ndetse na fata ku mavuta icyakora icyo nakubwira cyo ukuri aya masaha nuko ibya Muheto byo bisa nkaho byasoje icyakora fata ku mavuta wakaba cyicaye muri uru rukiko aho ari guhatwa ibibazo nawe yiregura ingingo ku yindi.